amasaha yagiye tugonga kubera gahunda zajemo by'ibihe turimo, ariko mwakoze kwihangana. Ubu rero kubera gahunda nyine gushyingura ni saa 9, twagira ngo gahunda zimwe na zimwe turazigabanya. Ubu ngubu gahunda yari igiye gukurikiraho twagira ngo duhe umwanya pasiteri adusengere, hanyuma nyuma yaho harabaho témoignage, hanyuma dusezere abo twabwiye ko baza kujya gushyingura, nibo turi bujyane gusa. Murakoze. Uri Imana ikomeye kandi uri Imana itunganye kandi uri Imana iyoboye amateka, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Abana b'abantu muri iyi si tujya dutungurwa na byinshi, nyamara wowe nta kigusoba kuko uri Imana izitangira ikamenya n'iherezo, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. N'uyu munsi ntabwo twigeze tuwushyira muri gahunda zacu zo muri uyu mwaka 2020, ariko kuko uri Imana isobanukiwe n'ibyacu byose n'imibereho yacu, wemeye yuko uyu umukobwa wawe asinzira. Iyo mpamvu duhuriye hano data kugira ngo tumusezereho, ariko twizeye ko tutari twenyine, ahubwo abamarayika batacumuye bari kumwe natwe baduhumuriza kandi badukomeza. Turagusabye rero ngo muri ibi bihe bitoroshye ukomeze kwigaragaza nk'Imana, ukomeze kutubera Imana, tukubera abana, kugira ngo nubwo ibyo turi guhura nabyo muri iyi si byaza, ariko dukomeze kugira amahoro yo mu mutima. Sabiye abana b'uyu mubyeyi, ari abari hano n'abadahari, ndagusabye data mwiza ngo ubigaragarize nk'Imana, bamarayika bawe batacumuye bakomeze kubakora ku bitugu, babahe ibyiringiro by'iteka ryose. Ngabo bana natwe muri gahunda ntoya tugiye kugira ahangaha yo gusezera kuri uyu mushiki wacu, ubuntu bwawe n'amahoro yawe ukomeze kwigaragaza muri twe, tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Kuri ibyago teka bihora byiteguye ku bantu bose, ntabwo ari uyu munsi gusa. Mu by'ukuri rero ndagira ngo mbabwire imibereho ya mushiki wacu uyu nguyu yitwa Mukangarambe Martha. Yavutse itariki 22 z'ukwezi kwa munani mu 1948, avukira i Nyundo muri Bunyogombe mu karere ka Ruhango. Ubu ngubu avuga ku babyeyi bari abakristo nkawe, nkuko nawe yari we. Umubyeyi wacu yitwaga Musoni Aminadabu, n'umubyeyi akitwa Mukaruberwa Anastasia. Ubu rero Kangarambe yabaye umwana, arakura, ageze aho ashaka n'umugabo witwa Edison Mutarambirwa, bashakana muri 1965, babyarana abana 5, 2 nabo barasinziriye. Ubu ngubu hasigaye abana 3, hasigaye n'abuzukuru 3. Hasigaye twasaba Imana kugira ngo Imana imwakire, kandi natwe twese twitegure. Ijambo ry'Imana ritubwira yuko dukwiye kwitegura. Mu Byahishuwe 21:4 havuga yuko ku munsi uheruka Imana izahanagura amarira yose ku maso, kandi urupfu ntabwo ruzongera kubaho ukundi, haba gutaka, haba kuroga, kuko ibyago byose bizaba bishize. Ubwo twasaba Imana kugira ngo natwe twitegure, kugira ngo Yesu uriko yigiye kuzerekanwa twese tuzamusanganira n'ibyishimo, kuko nta rupfu ruzongera kubaho ukundi. Imana ibahire. Murakoze. Valentina aze nawe yagira icyo atubwira. Banje no gushima Imana yaturinze tukaba tugeze mu mwanya twebwe tugihumeka. Mama wanjye ntabwo ndi buvuge ibintu byinshi. Barabanye, atangira kurwara, injye nyine turi kumwe. Ntabwo byari bikaze cyane gitangira kurwara, ariko ku myaka yagendaga ishira yagendaga arimba cyane, ubona nta ntege afite. Ariko icyo nshaka kuvuga mu minota mike ni uko mu burwayi bwa mama ntabwo yigeze andushya,
yari umubyeyi urwara wihangana. Yewe n'igihe wacikaga intege rimwe na rimwe ubwo nabonaga agenda aremba nkajya nitotombera Imana bose Imana ubu ngubu uko mbona kugira ngo akire ari kugenda arushaho kuremba, nakwitotomba akaba ari unkomeza ahubwo kugira ngo yihebe, akambwira ati humura njyewe nzakira. Yari afite ibyiringiro byinshi ko azakira, niyo natangiraga kumubwira ngo usubuko ko Imana iri hehe ko ndebe itari kugukiza, yahitaga ambwira ati Imana humura izankiza nta kibazo. Rero ntabwo ubu ngubu numva navuga amagambo menshi, icyo navuga gusa ni ukubashimira mwe mwaje kudutabara, nkanashima Imana yemeye ko umubyeyi wanjye asinzira kuko yari yariteguye bihagije. N'umunsi wa nyuma tumujyana kwa muganga arwaye, yavuye hano umwuka ari muke ahumeka nabi, ariko byari byatangiye ari nka saa moya ahumeka nabi, ndamubwira ngo tujye kwa muganga, arambwira ngo ntarwaye. Na dimanche arambwira ngo ntamubwiye mujyane kwa muganga, rendi bukeye niho nabonye ameze nabi, ndamujyana ku ngufu. Nabwo yavuye yigenza ari muzima, tugeze no kwa muganga twaravuganaga, twageze kwa muganga saa 4 z'amanywa, twaririranywe kugeza apfuye saa 2 z'ijoro, ariko yari arimo asenga nanjye mubwira iyeze, ndabona ibintu bitameze neza. Ndashima Imana ko twari kumwe tukaganira, twavuganye ibintu byinshi, turasengana, kandi ashima ko yagiye nk'intwari ntigeze andushya, yisinziriye neza. Abamamya ko tuzahurira no murakoze. Umubyeyi wacu hazajya hinjira umuntu umwe duhana intambwe nyine isanzwe y'ibi bihe turimo.
gukomeza urugendo tugiye ku mushyinguro aho yateguriwe, ubwo hasigaye Imana ibane namwe. Murakoze. Uwiteka Mana yacu, Data mwiza, nanone reka tugushimire ko ukomeje kubana natwe muri ibihe bikomeye, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Umukobwa wawe rero tugiye kumucumbikira Rusororo, aho agiye gutegerereza kimwe n'abandi bose basinziriye bakwizeye, ubwo Kristo uzaba ugarutse bakumva amazina yabo bahamagarwa. Turagusabye ngo marayika wamurindaga n'ubundi akomeze kurinda igituro cye, maze Kristo igihe uzaba ugarutse nawe azumva ijwi rye rihamagarwa ubwo impanda y'Imana izaba ivuze. Tugiye kwerekeza rero Rusororo, turagusabye ngo abamarayika bawe batacumuye bagendane natwe, imitego yose Satani yaba yateze itsindwe mu izina rya Yesu, ahubwo ubuntu bwawe n'amahoro yawe ukomeze kubana natwe, tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Nimo kwizayo mubano abashakani
muhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo rwa data hari amazu menshi, yaba adahari babwiye kuko ngiye kubategurira hanyu, kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu nzagaruka mbajyane iwanjye, ngo aho ndi namwe muzabeyo, kandi aho njya inzira murayizi. Umwe mu bigishwa ba Yesu utarizeraga byoroshye, murongo wa 5 yaramubajije ati, databuja ituze aho ujya, inzira twayibwirwa n'iki? Yesu aramusubiza ati, ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa data ntamujyanye. Aha tuhasanga amagambo y'ibyiringiro, amagambo Yesu yayabwiye intumwa ze igihe zari zibabaye cyane. We ushobora kureba mu mitima y'abana b'abantu, abonye bababaye cyane ko bagiye gutandukanywa n'urupfu, kuko cyari mu cyumweru cya nyuma Yesu agomba gupfa, maze arababwira ati, ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Muri aya magambo tumaze gusoma harimo ingingo nk'eshatu ziduha ibyiringiro. Iya mbere, turahabwamo isezerano ry'amahoro mu isi idafite amahoro. Uyu munsi isi yugarijwe na byinshi bishobora kutubuza amahoro, uretse n'urupfu hari indwara, hari inzara, hari n'ibindi bitandukanye bishobora kutubuza amahoro. Ariko Yesu aratubwira ngo nimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Dushobora kuba mu isi idafite amahoro, ariko kuko dufite Kristo tukagira amahoro yo mu mutima. Uyu munsi navuga ko isi yose ihangayikishijwe n'icyorezo cya coronavirus. Abakomeye n'aboroheje nuko yatubwiye ngo mu rugo rwa data hari amazu menshi, kandi ngiye kubategurira. Iyi mvugo abenshi bajya bayinenga bibaza batari ko igihe Kristo yavugiye ko azagaruka akaba ataragaruka, aracyari hehe? Ibyo ari byose ababivuga yabivuze batarabaho, ariko kugaruka kwa Kristo ni ihame ridakuka. Tito igice cya 2, Tito aratubwira ngo kugaruka kwa Kristo ni ibyiringiro by'umugisha, ni ihame ridakuka. Babyemera batabyemera, Kristo azagaruka. Ntawe ujya kwa data ntamujyanye. Ibi ni ibyiringiro bikomeye yuko twamenye Kristo w'inzira idukura muri iyi si kandi itujyana mu ijuru. Aya ni amagambo akwiriye kuduha ibyiringiro mu bihe ngibi yuko Kristo ari kudutegurira aho tuzaba. Aha bajya bakunda kuhita iwabo wa twese, ariko ntabwo ari iwacu, naho tunyura ni muri transit. Ahangaha tugiye gucumbikira uyu mushiki wacu, naho agiye gutegereza umwami, agategereza kimwe n'abandi bapfuye bizeye Kristo, maze ubwo Kristo azaba agarutse ari n'abandi bapfuye bamwizeye bazumva impanda. Bibiliya niko itubwira, kandi koko impanda izavuga. Ubwo abari mu bituro bapfuye bizeye Kristo bazumva ijwi rya Kristo, maze ibi bituro byose bigafunguka, maze abapfuye bamwizeye bakamusanganira mu kirere. Nyuma y'ibyari bimubayeho byose, nyuma y'ibyo yanyuzemo byose, ababwire ngo ibyo tunyuramo ni byinshi, ibitugora ni byinshi, ibitubabaza harimo n'urupfu birahari, ariko umwanzuro dukwiye gushyira ku byo duhura nabyo muri iyi si ni ukuvuga imvugo nk'iyi ngiyi Yobu yavuze ati, ariko ngewe ubwanjye nzi yuko umucunguzi wanjye ariho. Umwanzuro yashyize ku buzima bwe atitaye ku byamubayeho, maze aravuga ngo ngewe ubwanjye nzi yuko umucunguzi wanjye ariho, kandi kw'amaherezo azahagarara mu isi, kandi uruhu rwanjye nirumara kubora nzareba Imana afite umubiri. Murongo wa 27, nzayireba ubwanjye, amaso yanjye azayitegereza sayundi, nuko umutima wanjye umarwa n'urukumbuzi. Ubuhamya bwiza bw'umugaragu w'Imana Yobu, nyuma yo guhura na byinshi mu buzima bwe, nyuma yo gupfusha abana 10, nyuma yo kubura ubutunzi bwose yari afite,
nyuma y'uko n'umubiri we yari asigaranye nawo utangiye kuvaho urugingo ku rundi. Yashoje ubuzima bwe avuga ati ariko ngeweho nziye ko umucunguzi wanjye ariho, kandi urupfu rwanjye nirumara kubora nzamureba n'amaso yanjye, saa y'undi ahubwo n'ayanjye. Ubuhamya bukomeye yari afite. Ariko kandi Yobu araduha ibyiringiro by'uko nyuma y'urupfu hari ubundi buzima kubizera Imana. Haleluya. Ntabwo ahangaha tugiye gusiga uyu mushiki wacu ari iherezo kubizera Imana, kubizera Kristo wapfuye akazuka, ubu ngubu igituro cye kikaba kirangaye. Twizeye ko abanyura ahangaha ari transit. Igihe nikigera Kristo azaza kandi abapfiriye muri we bazazuka. Twe rero turacyafite umwuka, turacyahumeka. Ibi turi kuvuga ntabwo turi kubibwira uyu mubyeyi, aho imitima itunganiye Kristo. Bona nubwo twasinzira, bona nubwo ibyago byatugeraho, ariko tuzi yuko turi mu ruhande rwa Kristo. Reka sabe Imana ngo ikomeze kuturindira mu buntu bwayo, kandi ikomeze kuduha ibyiringiro muri ibi byose tunyuramwo. Bona nubwo natwe byatugeraho ko turi mu isi, ariko bizatugeraho turi mu ruhande rwa Kristo. Ibi ni byo mbasabira, kandi nanjye mbyisabira mu izina rya Yesu. Reka busomwe hanyuma dukomeze. Hari ubutumwa yari yohereje, reka busoma. Mama, tuvuyemo tukigukeneye igihe kare. Kubyakira ntabwo ari ikintu cyoroshye, ariko Imana yemeye kukwisubiza ko n'ubundi niyo yatubaye. Uruhukire mu mahoro. Wakundaga Imana rero ikwakire mu bwami bwayo, izahora mu mitima yacu. Ruhukira mu mahoro. Hanyuma ubutumwa bwa Angelique. Mama nkunda, Uwiteka yemeye ko usinzira, iruhukire mu mahoro. Randevu ni mu gitondo cy'umuzuko. Usezeranije ko utazambura icyo gihe. Imana yanditse amagambo akurikira agira ati ngo ijuru rishya n'isi nshya, kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari byashize, n'inyanja yari itakiriho. Mbona ururembo rwera Yerusalemu rushya rumanuka ruva mu ijuru ku Mana, rwiteguwe nk'uko umugeni arimbishirizwa umugabo we. Numva ijwi rirenga rivuye kuri ya ntebe rivuga riti, dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu, kandi izaturana nabo bazaba abantu bayo, kandi Imana ubwayo izabana nabo, ibe Imana yabo. Izahanagura amarira yose ku maso yabo, kandi urupfu ntiruzabaho ukundi, kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi, kuko ibya mbere bizaba bishize. Nk'uko rero Imana mu bugwaneza bwayo no mu rukundo rwayo yemeye yuko uyu mushiki wacu asinzirira, kandi tukaba tumuherekeje mu cyubahiro, reka dushyire uburabo. Iki ni ikimenyetso cy'uko umuntu avuka akabaho, kandi igihe kikagera agasinzira. Ariko ibi tubikoze dufite ibyiringiro by'uko igihe kizagera abapfuye bizeye Kristo bazava mu bituro byabo. Ubwo Kristo azaba agarutse, bazumva ijwi ribahamagara, maze bambikwe ubudapfa, maze bajye kwibanira n'umwami wabo. Reka ibi tubikore dufite ibyiringiro, kandi dusezereye kuri uyu mushiki wacu dufite ibyiringiro yuko igihe kizagera abapfuye bizeye Kristo bakava mu bituro. Reka dusabe abana n'ab'umuryango ba hafi baze bashyireho indabo.
kuko rero dushyiraho indabyo nabyo kugira ngo nabyo tubikore bijyanye n'ibi bihe bikomeye turimo no kugira ngo dukoreshe n'umwanya muto. Hagiye kubanza Ngarambe aze ashyireho indabyo, hanyuma akurikireho Valentine, hanyuma akurikireho Pasteur, hanyuma abandi abashoboye kuzana indabyo Migambi araza gusoma amazina yabo. ururabyo rwa Mama Lambert, ururabyo rwa Famille Kayihura, ururabyo rwa Famille Jaliel, ururabyo rwa Famille Kamena, ururabyo rwa Famille Ruyonza, ururabyo rwa Famille Ndamage, ururabyo rwa Famille Eli, ururabyo rwa Famille Kabarisa, ururabyo rw'abana ba Domina, ururabyo rwa Famille Albert, ururabyo rwa Famille Migambi, ururabyo rwa Famille Rugambage na Mami, ururabyo rwa Famille Avance, ururabyo rwa Famille Mugisha, ururabyo rwa Famille Emmanuel, ururabyo rwa Famille Furaha, rwa Famille Fidel, ururabyo rwa Famille Christian, ururabyo rwa Famille Antoine Sebahutu, n'ururabyo rwari rwateganyirijwe New Generation, ni groupe y'abana muri famille, n'ururabyo rwa Habimana Heslon. Ariko nk'uko babivuze koko ntago abantu bose bashaka gushyiraho indabyo bari kubishobora. Iki ni igikorwa kirepresenta buri muntu wese uri ahantu utari hano. Murakoze. Urabona igikorwa tumaze gukora, murabona rero n'ibihe turimo uko bimeze. Ubu nta kiriyo kirangiriye ahangaha. Ubu rero abazajya bashobora kuza gusura, muzajya muza nyine uko mubonye akanya, rwose nabyo bizadushimisha. Ikindi, uyu mwana ushyinguye umubyeyi we, umuryango umuhaye inka, uzamuha inka nabona akanya, ubwo azaza noneho umuryango umutegurire iryo tungo
aribone. Hasigaye rwose Imana ibane namwe, murakoze. wagira ngo mbere y'uko duhaguruka hano dusabe Pastor Ndamage atubwire isengesho risoza. Kuba kirangiye neza kandi akaba ari wabigiyemo Nyagasani ukabikora, nabyo Nyagasani bihibarizwe. Kuko turi mu bihe bibi, ibihe by'imperuka, ibihe byo kuza kwawe. Kandi ngomba ngo tubimba kuko nta kundi turi muri iyi si. Ariko byose ibitubaho Data mwiza byose tubidura tugushima. Wakira imitima y'abana bawe bari aha ngaha, wakira imitima yawe Nyagasani y'abana basigaye, ndetse hari n'abatangiriwe mu nzira baje Data mwiza ukomeza kubagisha. Hari n'abandi bagize ibyago hirya no hino, nabo ni uko ibibazo byose bigera kuri benshi. Twese Nyagasani turarwe nawe. Turi hano bitari muri gahunda, ariko kuko duhari twaduhumeka ku bwawe, twatwagize amahoro, twatugiye gutaha tugendane nawe Yesu. Nuko rero Nyagasani ukomeze gufasha umuryango w'abana basigaye mu rugo, ukomeze gufasha umuryango w'abana bari hirya no hino, nubwo ndetse tubabaye tukanigira agahinda, ariko abari hakurya Data mwiza babaye cyane batari kumwe natwe, ariko bakomeze umutima Yesu, kandi babone byose yuko byakozwe kuri wowe gahunda yawe, nuko bakomeze muri wowe. Tugiye gutaha rero nk'uko waturize tukaza hano tukagira amahoro, tugendane nawe maze tugire mu ngo zacu turimo Data mwiza, ducumitseho mu gihe tukiri muri iyi si, ubane natwe mu ngo turimo, ntawe usohoka. Turi mu rugo, ariko turi mu rugo turi kumwe na Yesu. Ubuntu bwawe, imbabazi ugira, kugira neza kwawe bana natwe iteka ryose, turi muri wowe Data mwiza, tubisabye mu izina rya Yesu.